Aleluia! ザボリン社Yeah.
sapere cos'è. Usavi Alleluia! Ni bande bafite impamvu z'ibifatika hano. Alleluia! Uwiteka yagize neza. Erega agakiza k'umwami Yesu kaduhinduriye ubuzima. Alleluia! Yatugize icyitegererezo cy'abahiriwe hagati y'ibiduhiga. Alleluia! Reka twese dufate umuhigo tuvuge ngo bamwe bazagwa bagwe ariko twebweho tuzahagarara tweme. Chirizawa manwani juro
yakomeje imigomero y'inzuzi z'umunezero wanjye njye nahisemo kwibera ahari amagambo ankomeza subiremo ibyishimo byanjye ibyishimo byanjye nasanze bishwe muri Kristo yambereye inkingi bishingikiriza w'amanywa n'ijoro yakomeje imigomero y'inzuzi z'umunezero wanjye njye nahisemo kwibera ahari amagambo ankomeza tujyane zafata zafata ibimushimana bigira impamvu yo kuyegera zari n'ibizo kunesha ndetse ku musozo w'urugendo ntabwo nzicuza kugukurikira ntabwo nzicuza ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zibifatika erega agakiza kawe Yesu kameduriye ubuzima wangize icyitegererezo cyuririwe hagati y'ibibiga bamwe barunamye baragwa ibihe bizasimburana bizasanga nkomeye icyiza cy'umunsi mwiza ugusigira inkuru yishimye nakuye amaso ku cy'isi nayerekeje ku bibi ntabwo nzicuza kugukurikira ntabwo nzicuza ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zibi ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zibi ntabwo nzicuza ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zibi ntabwo nzicuza ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zibi zafata ibintu ishima bigira impamvu yo kuyegera zaririmba izo kunesha ngeze ku musozo w'urugendo ntabwo nzicuza mfite impamvu zibi ntabwo nzicuza ntabwo nzicuza kugukurikira ntabwo nzicuza ntabwo nzicuza haleluya tujye kuririmba ngo Imana irinda Abisirayeli ntabwo isinzira thank you.
Ni ikirya ni